Chérie, n'uyu nguyu ni we. Baba we, dore umukobwa mwiza we. Uriya mukobwa kuko nzamuvugisha ute? Imana imbabariye wenda nkamuvugisha byo byonyine. Nava Uganda, nava Kampala, nibwo nabona umukobwa mwiza kuriya. Se buriya tuzavugisha n'amagi nigendera ngo ni abantu, ariko pe nta kibazo, reka njye kumuvugisha nde niba arankora mu ntoki, wenda byo byonyine nanankora no mu ntoki. Umunsi ndabona byokanyisha pe, reka nzengeyo nde niba aramvugisha. Nibutse n'agafone, ndabona nimero zahageze, reka nzengeyo. Ko nari nzi ko nzaturetwa n'umuntu ufite imodoka cyangwa indege, iri shyano ngwishije noneho ni iri. Uyu muntu koko ateye aturuka hehe? Umuntu w'ikirara nk'uriya ubu yanireta nkabyemera? Reka ntabwo byakunda, nzategereza uzaza mu ndege. Wapi, ntabwo byavamo. Kambanze cyo kuri ngende numva ibyo ashaka kumbwira. Mr. Sister. Meze neza bose. None se bakwita nde ko nishimiye kukumenya? Banyita Umutoni wose. Nanjye banyita King Rasi. None se ko mbona uteye neza? Neye neza gute se? Neza pe, ndabibona. Wahanyeretse se neye neza? Kuhakwereka se? Nyine umbabariye ukampa urukundo. Umva nazahakwereka neza twitonze. Urukundo rero ndarufite, sibyo ko nta mwanya ndabona kurugira. Wabona se nk'umwanya nkajyana? Urubwira ahantu turi buhurire. Naka nimero kawe se? Nomero se, nomero ntabwo nabona fone ngo nguhe namba. Nyine nta kibazo, ubwo ejo tuzahurira ahangaha, sibyo? Narebe tuzahurira. Uzambaburire rwose urume pe. Oya nta kibazo, tuzahurira. Nta kibazo, sawa. Sawa. Yego nawe. Nasangiraga n'abakapo n'abajenerali, none ubu ibintu ni inkumi imwe mbizi icyuya. Uru rugendo rusaba kujya ku murongo, ibitendo reka nze nanjye mbigukorere. Dore unitonda wikuraho winyeganyega wikubagana. Urasi wa mukobwa mbonyera twanye gahunda, reka nze muhamagare tuvugane nta kibazo. Niba n'urukundo araruba mva tuvugane. Nakumvishe bose. Umeze ute? Nari. Ugiye hehe? Naringiye hari imbere gatoya. None se uyu munsi siho twahanye gahunda? Niho. Nyine ndashaka urukundo rwawe pe. Naraye nkurota umva cyafureje. Urukundo rero rwanjye rero ndaruguhera mu bantu. Mu bantu? Gute se ushaka kurumera mu bantu? Ndaruguhera mu bantu kugira ngo bose barebe ko nguhaye urukundo. None se urumereye ubu ngubu ho nta hari ikibazo? Hano ntabwo byakunda keretse mu bantu. Ushatse kuvuga iki se kurumera mu bantu? Nyine ni ukuruguhera mu bantu kugira ngo barebe nyine ko ngukunze. Nta kibazo nyine, ubwo ejo nzagaruka tujye mu bantu nta kibazo. Nta kibazo uzaza. Sawa. Sawa. Go. Kuko ushaka kumera urukundo mu bantu ni amahoro. Uzi urukundo kuba ko ruba ari urwa babiri, ruba ari urw'abantu benshi. Nze ngende ndebe niba ararumpa pe. Naje rero nshaka kugira ngo umpe rwa rukundo. Namusabye urukundo arambwira ngo ashaka kurumera mu bantu. None reba ibyo nkoreye. None se ko mbona gukomagura gukomaguye mu biti? Nta kibazo. Ariko se ubundi utari igicucu urukundo rugurana inkoni. Niko ye muko niko mwabigenza. Aho abonye urukundo rugurwa n'inkoni ni he? None se ko muri nshaka kugutereta nkwizeye. Izi ni iki cyangwa yari afite n'imbyiro mu ntoki? Ntabwo nari nzi ko azamura. Ariko n'ubundi reka wabikubita. Hari umuntu wambaye amaherena ari umugabo. Ntabwo nzongera gutereta njye mbivuyemo. Wereba hano ariko bajye ntibaze no kugukubita. Njye mbivuyemo wungiriza uranariza. Nta kibazo ariko ndasebye ariko ntari umusigara. Yewe igende uraziriye.